ibyo unzaniye. Rego mwana wanjye, wowe uranyemera. Dore mwese muri bamwe, nta bwenge nkoze. Ibi. Ntabwo ubwo mufite. Ubundi watase ukajya. Mubwicariye. Mugende. Muba mubwicariye. Taka, taka, taka. Ndetse turajya hehe? Naho tujya waranyuka. Haguruka mugende. Mugende, simbakeneye. Dore uko bingana ubwenge bwanyu wagira ngo Koga muba byagumiwe. mubwicariye. Simbakeneye, simbakeneye. Ubu se koko turajya? Mugende, ntabwo tubakeneye. Ku gasi cyangwa muri Nyabarongo. Muzehe simbare, nzaza ninywera agacupa buri munsi. Twagiye rero, dusohoke. Uyu munsi urangurira agati, brother wanjye. Na bombo ya senkari ntabwo yabura. Bombo yo ku gati? Mwana yanjye, ntabwo nayirya. Umuntu ungana nanjye se arya bombo? Bombo ntabwo wayanga. Shaburo, nawe rwose urandya. Ugurira agaki kiki se? Kiki? Si nk'umuntu nka sister wanjye wabura akantu ugurira? Njye se ngira amafaranga ndayakurusha? Nese uba ureba wambaye isaha, njye nta saha mfite. Iyi ni chéri wanjye uba Imana aba yanyakije wese kubizi ko nta Nyine ukaba ko nta kintu kizima wangezaho. Kuki wirengagiza ko ndi musaza wawe se kuko nta n'akantu? Shaburo, nyine we ntabwo nakugurira kuko nta mukobwa ugurira umuhungu tu. Ahubwo niwe ugomba kuntama. Nese ugiye kaho urankase se mwana? Aho ni kwa uri gukomanga sera se bro man, waje tukagenda yala. Aho si uje kureba, uje mu bakobwa sha. Mwiriwe. Nyine neza. Meze neza. Nese umwana, ibyo nibyo twari twajemo se? Mbona umuntu naje kureba atari wasohokera. Wari uje kureba nde? Ayive. Reka mbaye nibeshye wenda ahangaha atariho abaye, ariko nizeye ko ari ahangaha yambere nzamusanga. Ni ahangaha, ntabwo wayobye. Wamwumvira undi. Ese mwana, ibyo nibyo twari tujemo by'abakobwa? Ayive, Ayive. Nawe ubu mwozi ngo kabisa. Hano hari umuntu ugushaka. Bro, waje tukagenda. Ndabona ari umuhungu. Kandi urahombye, nari kugutamo mwihorere. Shamani, wavuye mu buntu bw'ubukobwa ukaza tukagenda. Gerayo wowe. Uzi ko uri Kuri kuza unyihoberesha, bite byawe? Ni byiza bikaguha uburenganzira bwo kuza unyihoberesha unsanze hano? Impamvu nyine magusanze kuko wambwiye ngo nzagusange hano. Njye narakubwiye uzansange hano njyewe? Mani, ndebera. Egeranye wowe mva imbere wako, bite byawe kuri kuza unyihoberesha? Ubundi uruwahe? Ese mani bro, wajya ureka uzi ko uciriye? Aho uruhu se biguha uburenganzira bwo kuza umpobera? Ese ntabwo nzi? Ntabwo nkuzi, uruwahe nyine? Kubera icyo utanzi si kandi burya Bagusuzugure twarahuje rwose niwe ngo wabyizaniye. nzagusanga ahangaha. Nabikubwiriye he? Wabimbwiye ejo, ahubwo simbizi nimba wabyibagiwe. Se ubwo uri kumva nta soni ufite? N'umuhungu. Ubundi ubwo ufite ubwenge wowe? Mbabarira ndebere uno musore. Wowe uwahe? Iwanyu niho ubundi. We niba Kubita iki gicucu zana toka wowe, kubita igicucu, kubita toka wowe tu gicucu gusa he mbese. Mu izina rya Yesu. Ese we, ni ibiki bibaye, bigenze bite? Cya gicucu cyanyu se cya kiputoka tazanagaruka n'undi munsi. Ziki se? Ariko rero cyakoze mwarakenyeye. Tudakenyera, tudakenyera. Eh, Ehe. Tugomba gukenyera, reka dukenyere ni mu gihe. Yajyaga he? Cyakoze. Toka nawe he, tuba nakomeye uramusanga no mu rugo rwacu ukaza gutera itiku, tukagenda. Namwe mubonye urugo ntimugasekwe. Ye tumuka. Bigendere bareka. Cyakoze uraciriritse pe, uraciriritse. Wowe udaciriritse. Kariya kageni. Hai. Magenda mbesire. Genda uboshye. Ubundi wowe Nubwo biciye uratekereza. amazi ariko ureba ko nambaye neza. Wambaye neza se? Kwambara neza nibyo bitumye batagusuzugura? Kuri ikigori iki. Hariya rwose mafite chéri, ahubwo sinzi ukuntu byagenze. Njyewe hari igihe njya mbona ubwonko bwawe bwaratokowe, uzi ko wagira ngo ni amazi ari muri ubwo bwonko. Reba kino gicucura, cyakoze urantengushye pe, ni ukuri urantengushye. Mbona ari ikigoryi. Nese kigiye hehe? Rebera we, kandi ubwo rusubiyeyo. Cyakoze mama ntiyabyaye yaherekeje abandi pe. Ubu nawe ngo yarahetse, yashyize mu mugongo araheka. Uri igicucu gusa, niba ashaka kumenya itara wari unyendaro. Ari ko nari nibeshyeho rwose kugira ngo nubaho. Abaheze. Bariya bose bagiye baza. Nagombye gusanga ari wowe rwose. Nari nibeshye. Noneho wanjye warasaze. Ubu ntiwayobye. Rero ntabwo nayobye. Ada. Nsemba na sheri wawe. Ntabwo ubaye sheri wanjye ako kanya. N'undi wari usanzwe ari sheri wanjye. Nubwo wenda naje nibeshye. Byaduteye ahangaha. Byaduteye ahangaha. Bahatoka ipantaro we. Ako nawe barwaye no mu mutwe. Ayi. Yewe. Mwambabarire rwose ko uyu mwana wanyu namukunze. Rwose mwambabarire. N'uyu nguyu ushaka nubwo naje nibeshya. Se mwagiye mworohera umuntu. Njye uyu mwana wanyu ndamukunda. Dorera. Namwe muba mufite amahane mugakabya. Nase gukunda umuntu ni ikibazo. Ubu ngubu ibintu ndi kuvuga ntabwo uri kubyumva hano mu matwi yawe. Umva, mwere kunshingazwaho we. Ni mwebwe kwabwiye ko akunda cyari njyewe. Kabiri gatatu. Ariko ye Uri umuntu mbona ivumbi. ariko uzi ko muri ibigoryi Uyu muri mwana ndamukunda asabura wagira sheri ku wanjye. rugoryi wowe. Wowe waje ukaguma mu rugo nk'ubwo uzagwa ku gasozi kubera kino gihe. Ubundi wowe urabona utoreye igicucu wowe. Ibikobwa bigusuzugura bene aka kageni wowe. Uyu ni sheri wanjye Sheri ndamukunda. wawe ashirira amenyo wanjye. Shambare, cyane tugende wa ngurube. Sheri shirana n'agahararo, tubuha Ibikobwa mbese. bigusuzugura bene aka kageni biguhumye hejuru. Ujyana nawe upfukama wowe urapfukama. Umva sister, uyu muhungu Sister na ndamukunda. nyoko wowe igicucu. Nawe nawe na nyoko ko gisa gusa. Toka. Uzi ko nta n'isoni mugira? Wewe gasopa n'undi munsi. Mwebwe umuntu azajya aza mumwirukankane, mumwirukankane. Yaje bwa mbere aje gukora Ese murabona nakuze? Kuba ukuze bwa mbere yaje aje gukora iki? Erega wari umwana, ese sinkuruta. Sigara aho ngaho reka ndi umwana reka nigire mu. Erega ndakuruta jya umenya ubusore murajya nzagumirwe. Murajya nzagumirwe mere kwisiga. Irongorera bizagenda gute? Umva reka nkubwize ukuri. Fata amasengesho usenge. Oya ndasenga kandi nabonye umugabo. Ntabwo nsenganye namubonye rwose. Ariko mana yanjye. Nzahere ku ntuze ku mbabura yiwe ra. Ndamukunda bagira bate batagira gute. Hari umuntu akanjye karacyari gato n'ubundi ni agashinzi kaba kari kwishinza. Umva uriya muhungu tugomba gukundana tukanabana kambera umugabo. Ndataje yewe mwirimize, ndataje yewe ibikorwa ndabikubita, ndabikubita yewe, ndabikubita, ndabikubita, ni icupa mugore We muzehe Muzehe Simba ari buri gihe Simba ari Simba nta bikorwa bya byaheze no kwishora. Telefone yawe urayifite? Simba ari Ariko nawe nagucura ndabona umugore mwiza nagucura. Ibyo uri kureba noneho. Nta ase we nka papa buriya igihe namuhamagariye ngo atwohereze amafaranga yo guhaha. Ntafate telefone akajya ankupa. Ubu mu kanya naza gutaha. Ako nkubaza. Ubundi ubwo uko ngona uko n'uburyo umaze kungana umaze kusariza ahangaha. Papa niwe uzajya buri gihe atwishingira inda yacu, we ntabwo wahaguruka ngo ujye gushaka ibyo turya. Tutabonye papa se ntabwo twarya. Twarya gute? Haguruka se akajya kudushakira ibyo kurya ntabwo dufite papa. Ariko papa nawe yagora. Muzashyiguke namwe mujye kubishaka. Kubishaka. Yatubyaye se azi ko atazatugaburira. Ibyo byobo byanyu se by'inda murabona papa ariwe uzajya ubihahira wenyine akabyuzuza. Kandi we ni igisimu ntabwo ari icyobo, ntabwo we. Genda mfashe we ntabwo urya. Ubuse njye nahira nkamera. Waratema none se ukahira. Ushatse kuvuga iki? Ubu njye nahira nkamwe ko murya nk'urupfu rwicariye icyobo. Agenda. Niyo mpamvu papa ashaka mukunda yirirwa amuzanira utuneke gutya nyine inyuma. Ahubwo ubwo koko uri umwana we cyangwa ufite ibindi. Ahubwo mwakibajije nyine iyo mpamvu, impamvu ankunda cyane kubarusha. Impamvu agukunda cyane nako turakamenya. Nuko nyine murya nk'urupfu rwicariye icyo. Ntuzongere kunyura kuko ndabizi neza ko ushaje. Sibyo? Ndabizi. Umurusha imyaka ingahe se si umwe we urareba ageze izuba. Wabonye rero ubundi kuntu agahungu kari. Ibaze usigaye witsindagira ku bahungu. Ishyari mufite ahubwo nuko nteretwa mbere yanyu muri aho ngaho. Jewe ari njye mutoya niryo shyari mufite. Erega turabizi ko abantu bashaje muba mwaravuye kuri pose, muba mufite imishiha yarabishe, mushaje musharije ubusa, nukurirwa mwegeranyije amabuno yombi hano ngo mutegereje papa ngo niwe uzajya uhaza ibyo bintagazi byanyu ibyo byobo byanyu ngo azaruhema ruhema ruhema. Ubundi azanabireke. None muri kubwejagura muvuga iki? Wowe utabwejagura uri kwandika message. Muri kubwejagura muvuga iki? Reka tuvuge dufite igihe naza ahubwo ahahe. Umunwa warakururutse kubera iyi ntuze. Ukumva ukuntu kaba katwihaye. Ibintu nazi gusa nta kintu. Yewe. Twigendere reka ariko ubwo tunaye buhoro. Imisatsi yawe usakoze twigendere. Reka da. Ariko abantu bashaje bavuga nabi we. Ngo papa niwe uzagerwa hahira ibyo byobo byanyu mwirirwe murohamo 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 murohamo. Mwazahagurutse mugashaka ibyo mujya kurya. Ntabwo mufite amaboko abiri n'amaguru abiri hari ubwo muri ibimuga. Ariko inshinzi ziraha koko. Ewe. Aha ahubwo ndamukumbuye si uko yatinze kuza hari hehera. Nze muhamagare. Ewe natashye natashye. Uyu mugore ndamucura uyu munsi ndamucura. Umugore wawe wawe yarabungushe yaragiye. Ibikorwa byawe byakuvunagura. Yewe kira kira gitasimbare. Reka ninywera. Ufite n'ibibara gahunda gusaza. Kaninywera gacupa reka ninywera gacupa. Ibijumba byokeje muri ruhoho. Kaninywera gacupa reka ninywera gacupa. Kugeza iwawe. Nakwenda kuhagera. Wenda gutahana ndagutahana. Ndagutahana. Ibikorwa byawe ntibiturane mu nzu. Ibikorwa byanjye byarananiye byarananiye. Ntibibise kukunanirana ugira ngo. Jewe ninywera agacupa uyu ni umugore wanjye. Jewe iyo ninywera agacupa. Simba. Ndatashye ndatashye. Sandrine umukobwa wanjye. Sandrine umukobwa wanjye. Sandrine. Sandrine. Akaba yatashye sha. Enda fasha. Akaba yatashye. Enda fasha. Bana mwinkweto. Daddy. Umukobwa wanjye. Umurekure nyine. Vanamo inkweto, vanamo inkweto. Muri kumugira. Vanamo inkweto umukobwa wanjye. Kugira ariko adahirima. Jewe nasinze. Wamugore akamambiri ugakandagira hasi dore hari icyondo. Yewe wazagabanya nasinze. Ufite inkumi wakuyemo. Ubu aba bakobwa umukobwa wanjye arankunda, umukobwa wanjye arankunda. Nuko uri umusinzi aragukunda, nuko uri umusinzi. Namaze musengera nanjye inzoga zazirekije nabaye imbata y'inzoga ye. Wasenga amava agakoboka wowe ndabona utakira. Aba bagore noneho bakuzanye ni abahe? Uyu mugore uyu mukobwa wanjye. Ariko nabibonye ko ari umukobwa. Ariko nawe ubishatse wa mama we, ubishatse wa mama we. Ku nzira yaryamye, tumusanze hariya ku nzira yaryamye. Kwanga kumusiga ku nzira kandi tumuzi. Yewe ni mwagacupa, uyu ni umugore mfite umukobwa wanjye. Okay, murakoze Imana ibahe umugisha. Yego yego ngaho mujyane. Murakoze. Akose pa wowe. Sisi. Sisi. Ndanoneho nkubwire. Sha ihangane nta kundi. Noneho zibibaye. Byagenze ute? Bakizanye noneho bakirandase kimeze gutya n'ubwenge niba cyabusize iyo cyanywereye noneho ntiwamenya. Muzehe. Ubwo se hari undi uzi wari kuza batwaye gutyo nk'ikirimo arimo? None se umuzanye? Ni ibindi birimo arimo bigenzi bye ntiwamenya iyo biba byahuriye. Umubonye uri he? Nari nicara mbona bari kukizana bagitera Ibibazo biranagora kigiye he? Bakinaze mu nzu. Noneho yacinze ikazi niyo yari irimo irabafasha ngo kwinjiza gasiha mu nzu. Njye mba nana Umva rero nkubwire, uriya musaza ahari tuzamufate tumunige, uri kumva kuko yaratunaniye. Uzi ko ari byo byaba ari bizima. Uzi ko bizatuma wowe ntazigera mbona n'umugabo, ni ukuri ko Imana nta mugabo nzigera. Ubwo se wabona umugabo bayibirirwa bagitana kuri abo bavuga ati n'undi nawe nikomeza. Ariko mana ubu ngubu nabuze n'umugabo koko wanyirongorera. Mana we. Nakunda ariko. Buri munsi uriya musaza rugasira, umva. Tujye mu nzu urebe noneho ko cyabaye cyabandagaye cyaburungushutse kiri hano cyataye amagara noneho. Iyi borosha ya Simba none yitanye nta muranza naho ibintu bya daje. Bimaze bite nshuti? Biragenda kamwa. Nizere ko ari fresh kabisa. Umva se man, wa musaza Simba uramuzi? Wa musaza afite amafaranga urabizi, n'abakobwa be baheze kuyishiga. Reka uzi abakobwa afite ni incakura za daje zakurira mu nzu. Reka mubwire rero, mfite boro urashyushye uri ready? Reka mubwire amafaranga yose ndayafite, mubwire iyo ushaka shaka iyo banza urebe neza. Urabura nyine ijana urarifite? Iki ngiki senkani wowe. Wa mukinga we senkani. Senkani nari bikaboro. Kama nagize amahirwe nagushakaga kuriya boro ya muzehe. Kagira inkuru. Turavugana mwana. Ya boro nyine tujye kuyigurisha. Ye boro. Ya telefone twibye Simba muzehe Simba. Ako wa mugore nawe urakasa mutwe. Mugabo ni intwari namuramye telefone. Ahubwo urabonye ariwe watwaye phone. Ahubwo phone yawe wayishyize. Umugore reka nkubwire. Ndagukubita njya kujya gutapya. Iyo kofe. Kiranyishe. Mwana wanjye je nasinze. Ngaho ibigore, ngaho je nasinze. Umugore wanjye ni icupa. Zana ngufashe. Icupa umugore wanjye. Icara nyine aho ngaho utaza kugwa. Mwana wanjye ndakwemera, ntaho gutandukanye na biriya bindi bikobwa. Jewe namba nanyweye, jewe Simba, muzehe Simba. Jewe mba nanyweye icupa, jewe mwana wanjye. Ariko papa uzi ukuntu nkukunda. Mwana, urankunda? Cyane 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 ariko. Jewe kandi ngomba kuzazana mama wanyu basimbura. Kuko jewe ndashaje ariko ngomba kuzazana mama wanyu. Noneho unashaka kuzanira mukaka. None reba ibikobwa mu bindi bisazi iwawe ntabwo ushoka. Niyo mpamvu mukudashaka. Ngaho da. Mwana we, ewe. Muzehe wiriwe gute? Papa mwiriwe. Niriwe neza. Yewe. Noneho ko mbona mwatuje bimeze bite? Bimeze neza. Ahubwo se ko baje noneho Zinanyoye muzehe Simba nanyweye. Arabaye iki? Ntego dore none y'amashyuri ndakora he? Jewe nanyweye. Wanyweshe iki se? Wanyweye iki papa? Wanyweye iki? Jewe nanyweye icupa. Ushobora no kutanywera inzoga nyine ari icupa wende ndiko nagerageze no mu mutwe. Ibikorwa byanjye muri mwaheze kuziko mwubura gushaka abagabo. Mushaka abagabo nanjye nizanire umugore. Turabiha haraho abakopa. Umugani haraho uzi babakopa. Abahungu barahari. Genda ubadushakira. Mwana wanjye utazarumba ngo umere nk'ibikobwa. Mwagiye mugabanya umunwa mukubaha basi. Ntabwo baza banyubaha, ntabwo bubaha papa wabo. Wari papa sibyo ni ibiki? Niyo mpamvu mubona uno mwana amuyakuya. Yarababyaye. Ukuntu none se atabafurira simwe si yababyaye, mugomba kumufurira nako. Kuko yaratubyaye tugomba kumufurira. Erega bafite hano utubyara se bimuha uburenganzira bwo kugira umukozi. None ayo kunywera yagabanye no usigaye ayo kuzana umuntu ibikorwa ndabikubitana. Niba Niba udakeneye papa ko yisanzura kuba yinywera agacupa se. Nuko uzi ko mu gahoro bya. Bambwirire mwana wanjye, bambwirire. Ese ko bamwe ngo iyo yari afite ngo karayihorobe iri he? Ubu kayihorobeje. Turebe muri iki kintazi iki kivide kire. Yari ukuntu gahorobye wagira ngo ni nyiramukoro. Bawinywera agacupa. Iryo ni ishyari ariko ry'uko mutanywa. Iki tunywa si ibyo bintu. Agacupa utazabimbwa, agacupa utazabimbwa. Ureke bino bicupa. Mwe muzahera ku ziko kubera mutanywa agacupa mwe. Iri cupa riraryoha mwana. Ni agapirimusi. Ndagukunda ibyo buri munsi ujya unzanira. Yego mwana wanjye, wowe uranyemera. Dore mwese muri bamwe nta bwenge ngo ubundi wataka ukajya. Nase turajya hehe? Naho tujya waranyuka. Haguruka mujyane. Dore uko bingana ubwenge bwanyu wajya mu kama byagumiwe. Simbakeneye mu rugo iwanjye jewe. Ubuse kuko turajyana. Mugende ntabwo tubakeneye. Cyangwa muri Nyabarongo. Muzehe Simbare nzaza ninywera agacupa buri munsi. Mama yajyaga. Byana byarananiye wa mukobwa. Rega niyo mpamvu byabuze abagabo. Mwana wanjye we nzagushingira. Kiriya gikuru wagira ngo cyabuzemo uwugikera. Reba urabona kitagiye gusazira iwanjye. Abanza kiburungushe. Nsigaye ndengana bakavuga ngo umugore ngo Muzehe Simbare n'uri. Kubera kandi ari umukobwa wanjye ibaze. Nyine nawe ibaze. Ni wowe ubyara ubundi biriya urura rwirukanye cyangwa urugenda rwaho rukajya kumwihambiraho. Mwana wanjye nubona umusore ugukunda ukwemera uzamuzane nzabashingira jye Muzehe Simbare. Ejo bundi yaraje hano asanga ndahari biriya bimubonye birafuha bingira ishyari biramwirukanka. Ibigoryi niyo mpamvu bikugirira ishyari. Mpita mbona nyine ni ishyari pe kubera ko njyewe ndi mutoya nyine byo biri bikuru. Niyo mpamvu bikugirira ishyari. Ariko mwana wanjye jewe gacupa nzagasa. Hanagura amarira yawe. Ntabwo bakita agapirimusi. Biriya bikobwa byawe rero ngiye buriya mbona n'ibigoryi nta n'ubwenge bigira. Biriya bikobwa byanjye byarananiye bisaziye mu rugo rwanjye. Papa watubabarire nuko ntabwo tuzongera. Papa tubabarire n'ukuri kw'Imana tubabarire ntabwo tuzongera. Papa tubabarire tuzuka natwe tuzabire imbabazi. Papa watubabarire. Papa tubabarire. Ariko papa rata wari uzi n'ikintu none njye nabonye umugabo ngiye kugenda n'ukuri kw'Imana papa ndakwinginze mbabarire. Ni kubuse n'uwuhe mugabo wakwemera n'amashagaga ubufi namubonye nuko kw'Imana ntabwo nshobora kukwemerera yuko ushaka umugabo uyu nguyu akiri hano agomba gutwara kugenda uyu nguyu. Papa basi mbabarira basi tubabarire turakwinginze n'Imana ntabwo tuzongera. Papa tubabarire rata papa ntabwo tuzongera n'ukuri kw'Imana wanyu mubaze ndabababarire. Bababarire wavuze bakatubabara ntabwo ubizi ko tubukose nta burenganzira bwo kuba bari nyine mwinja bata nimba ari bubahe imbabazi araziba. Uzankoreshereze n'inzara ngo njye nzazi gukoresha nabababarira ndababarira nambwira ngo babarire ndababarira uyu ni mwana wanjye unkunda za shokora za munyubaha nanjye namwe nzabakunda ndarahira n'ukuri kw'Imana nzazi kugurira nzanira n'intuze na twa tuntu bafungisha imisatsi ngo nzatukuzanira bababarire nyine baca umugani mu Kinyarwanda ngo iyo ikibazo irakirigata. Tubabarire n'ukuri dore twatakabye papa tubabarire n'ukuri ntabwo bizongera uzajya ugasanga hano mu uzagasanga hano uzongera kunsuzugura ntabwo tuzongera n'ukuri kw'Imana nituzo ibijya mbere n'ibya muzimureke nk'agacupa giye muzimbare namwe muze mukangurira pana tuzatukagura n'ukuri kw'Imana ubundi mwagiye mukangurira nkagasomera hano. Reka mpite njye no kukazana aka kanya. Oya mwihorere ndabababarira abana banjye. Urakoze Mana Nyagasani baratubabari. Urakoze n'ukuri papa urakoze n'ukuri urakoze. Bana banjye rega impamvu nuko mwansuzugura. Nuko mwasuzuguye papa, urakoze ni ukuri kuma. Yego gakobwa kanjye. Reka nuko musuzugura uwundi. Ntabwo bizongera ni ukuri kw'Imana. Agacupa muze gukanza tuzatukagura. Yo muze simbare. Mwabyumva mwabana banjye. Ariko iki gikobwa kirankunda cyane. Namwe muze munkunda nkunda. Noneho twe tuzarushaho ni ukuri. Reba ukuntu abanyibebeza hari. Ariko mwege mukandi umushiya. Ntabwo tuzongera papa, ahubwo ndi kubona n'inkweto n'amasogisi yawe yanduye. Reka nyagu njye kuyafura. Zana njye kuyafura. Zana n'iryo ngiryo tujye. Zana. Oya zana tube tuyatumbitse wenda. Jewe nitamuzeze mbari. Reka nyatumbike ni ukuri. Papa urakoze rero, reka mbe ngiye hari umuntu. Ariko ugomba gushaka umugabo, ugomba gushaka umugabo. Maze gukura. Ndamushaka pe, ndamushaka. Ugomba gushaka umugabo. Aheze kwishyiga. Ndabababariye mugende. Umukobwa wanjye rero. Abana kuba basabye imbabazi. Nka muzehe Simbare papa wanyu. Ngomba kubababarira kubera ko jewe Simbare ngomba kubabarira kubera ko basabye imbabazi. Ariko nibongera kunsuzugura nzahita birukana burundu. Oya none uzabababarira. Rega bara n'abana bawe. Nubwo tuba ubatunganya nyine ngo nibashaka abagabo, igihe cyabo ntago kiragera. Ngo ya jewe nzagira nzagira mwana wanjye. Iyo telefone. Ni telefone barampamagaye. Oya reka tube tumwihorera. Ahubwo si telefone yanjye ko mbona naye mbona bayintwaye. Giye ubundi. Ko nta nigeze mbona. Ibiyoga navyo mwamuze munsengera mwabana mbireke gugu. Telefone yangiriye. Ese ya telefone barayitwaye. Telefone yangiriye. Urasite kigore cyaje kikwitsiritaho ngo kikira kurandase. Byari bibiri, hari n'igigore, hari nibare kigabo nibare kiyungu sibi. Jewe telefone yanjye bagomba kuyima. Mwabonye amasura. Amasura mwayabonye? Ni cyane. Ayo batari wa mugore njya mubona hano ruguru ni hato. Ndaje ndabaha banyina bihorera. Mwihorera ahubwo turaje turajya. Telefone yanjye igarukiye. Nyine bugiye kuryama uruhukeho gakenya. Twebwe numara kubyuka turajya kureba uwo mugore aduhereze telefone yawe. Mwana wanjye reka nje kuryama. Se ko umuntu ushaka kugwa ufite imbaraga, reka nkujyane utaza kugwa. Njyana nje kuryama.